nyina yamwise Lucky kuko yavukanye ibibazo byinshi kandi abantu benshi batekerezaga ko atazabaho. Mbere y'urupfu rwe, Lucky Dube yavuze amagambo yakomeje gukwirakwira cyane: live the life you love and love the life you live. Ubutumwa bwe bw'urukundo, amahoro no kwizera Imana biracyahindura abantu benshi. Abantu benshi banenze urugomo yakorewe ndetse rwaje no kumuviramo urupfu rwo gupfa kugeza na n'uyu munsi. Icyumba cy'ibitekerezo TV, aho tuganira ku iyobokamana, ubuzima, inzira y'inzitane ndetse n'ubuhamya. Kurikira Icyumba cy'ibitekerezo TV buri munsi. Turabasuhuje mwese bakunze b'icyumba cy'ibitekerezo TV. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe ubuzima bw'umuhanzi wakoze amateka akomeye cyane, Lucky Dube. Ese ukwemera kwe kwari gukomeye? Ijambo rye rya nyuma ryakoze benshi ku mutima. Hari abantu benshi bamuzi nk'umwami wa reggae muri Afurika. Ijwi rye ryanyuze imitima ya benshi. Indirimbo ze zavugaga ukuri, urukundo, akarengane n'ubuzima bwo kwizera Imana. Ariko ikibazo benshi bibaza ni iki ngiki: ese Lucky Dube yari umukristo nyawe? Ese mbere yo gupfa yavuze ijambo ryahinduye ubuzima bwa benshi? Uyu munsi tugiye kuvuga amateka yatangaje kugeza ku magambo ye ya nyuma yasize avuze mbere yo kwicwa. Reka duhera ahangaha mu buto bwe. Lucky Dube yavukiye muri Afurika y'Epfo tariki ya 3 Kanama 1964. Nyina yamwise Lucky kuko yavukanye ibibazo byinshi kandi abantu benshi batekerezaga ko atazabaho. Mbese nyina yamwise Mahirwe kubera ko yabonaga ko kubaho kwe bizaba ari amahirwe y'Imana. Uyu yakuriye mu buzima bukomeye cyane bw'ubukene. Akiri muto yatangiye gukora imirimo itandukanye kugira ngo afashe umuryango we kubaho. Ariko yari afite impano idasanzwe mu muziki. Aha reka turebere hamwe uko yatangiye umwuga wa muzika. Yatangiye aririmba indirimbo za Zulu music mbere yo kwimukira muri reggae. Yahumekewe cyane kandi na Bob Marley kubera ko ari we yagiraga icyitegererezo cye. Nyuma yatangiye gukora indirimbo zakunzwe cyane, harimo iyitwa nka Prison, Remember Me, It's Not Easy, n'iyitwa Different Colors One People. Indirimbo ze ntabwo zari zo kwinezeza gusa, zavugaga ubutumwa bwo gukunda Imana no kubaho neza. Aha ushobora guhita wibaza niba Lucky Dube yari umukristo wa nyawe cyangwa se niba yaremeraga Imana by'ukuri. Igisubizo: Lucky Dube yakundaga kuvuga Imana cyane mu ndirimbo ze. Mu ndirimbo nka The Way It Is ndetse n'iyitwa God Bless the Woman yakundaga kwibutsa abantu ko ubuzima bufite intego. Hari abavuga ko yari umuntu usoma Bibiliya cyane kandi yakundaga gusenga. Nubwo atari pasiteri cyangwa se umuvugabutumwa, yakoresheje impano ye mu kubwira abantu ukuri. Yarwanyaga ivangura, ubwicanyi ndetse n'ibiyobyabwenge. Aha uyu mugabo nubwo yakoraga ibi byose, ariko mu kugenda kwe ntabwo yasize ubusa, kubera ko yasize ijambo ryahindura ubuzima kandi ijambo rikomeye cyane. Mbere y'urupfu rwe, Lucky Dube yavuze amagambo yakomeje gukwirakwira cyane: live the life you love and love the life you live. Mu Kinyarwanda, baho ubuzima ukunda kandi ukunda ubuzima ubamo. Aya magambo yakoze benshi ku mutima kuko yabwiraga abantu kudapfusha ubuzima ubusa. Aha twavuga ngo yagerageje kubaho byuzuye, ariko nanone reka turebere hamwe urupfu rwe kubera ko urugo rwababaje benshi. Tariki ya 18 Ukwakira mu mwaka wa 2007, Lucky Dube yarashwe n'abajura i Johannesburg imbere y'abana be.
urupfu rwe rwababaje Afurika yose ndetse n'isi yose. Abantu benshi banenze urugomo yakorewe ndetse rwaje no kumuviramo urupfu rwo gupfa kugeza na n'uyu munsi. Reka turebere hamwe umurage uyu muhanzi Rurangiranwa yasize. Nubwo yapfuye, indirimbo ze ziracyakomeza kubaho. Uyu munsi Lucky Dube afatwa nk'umwe mu bahanzi bakomeye Afurika yigeze kugira. Ubutumwa bwe bw'urukundo, amahoro no kwizera Imana biracyahindura abantu benshi. Ahangaha twavuga yuko n'ubundi umuhanzi atajya apfa ahubwo ngo arasinzira. Impamvu y'aya magambo yose, nubwo umuhanzi nubwo agira gutya agapfa, ariko ibihangano bye bikomeza kubaho iteka ryose kandi bigakomeza kuba mu mitima y'abantu. Dusoza kuri iki cyegeranyo, nakubaza ikibazo, ese wowe uracyabona Lucky Dube ari umuntu wakoreshaga muzika mu kuvuga ukuri? Handika igitekerezo cyawe hasi muri komenti, kandi ntuzibagirwe gukora subscribe kuri channel yawe Icyumba cy'Ibitekerezo. Ndabashimiye. Nge Emmanuel Nshimiyimana, mukomeze kugubwa neza aho muherereye hose.